Ndimo gusaba nyine abantu bari ku ababishinzwe, hari abantu dufite ku ruhande babashe kuba batuzanira ikintu, babashe kuba twashyira mu muceri. Umuceri buriya bawuzane tuwukande dufutu. Twe tubategereze, ahubwo bari kumva. Salamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. Noneho turayikanda. Tugezeyo. Tugezeyo nyine. Ubundi uraba witwa nde? Mbere ya byose. Haduye. Nyaguhaduye ibyo byiso byawe urumva wakwitwa haduye tugiye kwa sheku ry'umuceri. None se nditwa nde none? Ngiye kuguhitiramo amazina atatu. Hagati Amza, Hamza, Sulaiman, Sulaiman, irindi se ko ryibagiwe Imana. Abdu. Ah, Abdu. Ya Abdu. Aho, uritwa Abdu. Abudu. Abudu. Abdu. Tugerayo ibintu byo kumamagara. Ngo niko mukiza reka reka reka. Ugomba kugenda unyita Michel se wumvishe umusilamu witwa Michel se? aho ngaho ariko tugiye kugenda unyita Asumani. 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 Ibintu byo kuncura inyama. Salamu alaikum shehe. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. It's the motherfucking. You know I'm mobbing with the D. Umuceri buriya ntabwo bawurangije, mbanze nitunganye ngere imbere y'abashehe meze neza, ntajya wagira ngo ni shehe mugenzi wabo kabisa. Ubwo ejo bundi nari nahawe ukarisitiya ariko ndawukanda kabisa, uyu wo ndawukanda. Assalamu alaikum Bayisilamu. Shehe, assalamu alaikum. Yesu ashimwe muvandimwe. Ese aka kanya ntawe wabaye umusilamu wa nyawe? Ese ntiwaje kuwuvumba nyine ntwese mwihishire njyewe reka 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 reka. Ngiwe ko wateye umugongo abashehe. Uri kuvuga nabi ubwo ngubwo cyangwa warangije kuwukanda sha wenyine? Umwakugize nuko usanze tumaze no gukara. Iryo jambo murivuge murangije kuwukanda. Shehe mwawukanze ra? Eh? Assalamu alaikum shehe. Bitewe n'ukuntu amaso ya shehe ari mu bunani ntabwo arawukanda wallahi. Do. Twakarabye kera. Umva ndawugogera mpaka. Njyewe mva aha ngaha nawe uriye reka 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 reka. Niba twari kurya amasahani atatu, ubu ni imwe n'igice. Ndava aho uri ahubwo mwebwe ukuntu mukanuye ndabona mwacura. Reka mbahunge mwebwe mwacura. Reka reka ntabwo nasangira nawe. Reka nisangira aba bavandimwe. Ngo ibikoko kakako kiryinyo. Murarya ibikoko? Waje kurya ibikoko hano. Murabirya? Aratunganyije iminsi Iyi se yaje kujya yagiye kubatizwa ejo bundi. Amara kwa shehe. Ariko se muvanditse. Hari icyo usengera muri iyo dini? Umva sinjye ndi umukatolike mani. Yawe, mwebwe. Abakatolike barya n'ingurube. Wowe ni gute umukatolike aza kuva mu muceri wa Isilamu? Tumaze iminsi 30 dufunga uje kwanga Iminsi yacu duhanga. 30. Aha ni kwa siko cyane kwa nyoko waje kurya umuceri. Ubu ngubu wowe ko bakwita Gerard, hari Gerard w'umusilamu n'undi. Naho. Ariko kudusebereza idini. Idini rwose. Abudu bahita Gerard wamubwira izina ryawe. Urabeshya. Ntabwo njye Urabeshya. Shehe, uyu muntu ukari umukatolike baramara iki hano? Reba uriya ko bamwita Rufonsi shehe. Shehe, hari Rufonsi w'umusilamu. Aba Rufonsi. We ntabwo bakwita Gerard. Ntabwo ejo bundi twahawe ukarisitiya hariya ku kiliziya. Umva se, umva se, umva se. Bose mwana mwagiye mwihangana niba ari ukukanda tukawukanda. Kuri na mwiziza Noheli. Mwenyine. Pasika mukayiziza mwenyine. Bonane mukayirya mwenyine. Tukaba twifungiye n'iminsi 30 mukaza kwanga ngo muje kudufasha kurya. Bambwiriye ko Bakubwiye ko twabuze inda dushyiramo imiceri yacu. Mama wawe yarakubyaye akwita Gerard ari uko uri umusilamu. Icyo kintu ryitwaga nari Uriya uri imbere ya padiri urimo ufata karisitiya ntabwo mba nkureba se buriya. Jya ureka kuzana ibintu byo kubangamira umuntu. Niba ari umuceri namanutse ikanzu yanjye nje kuwukanda, wakicaye hamwe tugakanda umuceri ukareka. Aba bose uyu ni umuyisilamu cyangwa ni umukatolike? Ni umuyisilamu cyangwa ni umukatolike? Ndabona ari umushumba. Bakwise abashumba ubundi baba ari abapasiteri. Ninde nawe ninde wambaye ikanzu? Hamuza turera zino ngegera. Ku minsi yacu 30, ku minsi yacu 30. Mbese nyakwicarira amacupa wasigaye hano barya. We ntitwazanye kuvuga. Twirire umuceri. Tubabarire twirire umuceri. Uye vayo tugende vayo. Nagenda umufunge nkawe. Ntabwo natuma usigaye ukanda wenyine. Mu byubahiro byanyu awu Kabutinga n'ibyo byose byawe kavunwa. Muzagaruke. Buri kari gusha. Umwe. Gereza n'umuceri abana babiriye. 30 yanjye ndayitoboye. Iminsi 30. Umva ko bavuga Ingurube ndawurya. bararya, inzoga, ibiki. Ziriya tu. Run. Run. Ngira ko n'inyama nziruka mu mezi 2 ashize. Ubu ngo Mwiburana byose. Iyi ni Byabisanga biragatsindwa.